Umwana. Umwana ni umugisha, ni umugisha uturuka kure, ni urumuri rwinjira mu rugo rukirukana igicucu, ni isoko y'ibyishimo idakama n'iy'imvura y'agahinda yaba igoye imyaka. Iyo aseka, izuba risa n'iryiyongera, nijoro rikamera nk'amanywa kubera ibyishimo bye. Ijwi rye riba nk'indirimbo y'abamarayika, rigahumuriza umutima nk'amazi ku nyota. Umwana ni impano itagereranywa, ni ururabo rutuma ubusitani burushaho kuba bwiza, ni inyenyeri yaka mu kirere cy'urugo, ikanayobora ababyeyi nk'itara ridacika. Niyo yaba muto nk'agatonyanga, ashobora kuzuza umutima nk'inyanja yuzuye. Amagambo ye mato akubaka inzu y'ibyishimo, n'intambwe ze nto zigahindura isura nini cyangwa se zigahindura isi nini. Umwana niwe utuma ejo haza hasa neza, ni isezerano ry'umutima ku bukomeza, ni igisobanuro cy'urukundo rutavugwa n'amagambo, kuko umutima ku mwana uruta amagambo yose. Umwana ni umugisha koko, umugisha uruta zahabu n'ifeza, umugisha utuma urugo ruba ijoro rito n'umutima ukaririmba uti: "Mana, waduhaye iby'agaciro karenze byose."